Baby, urabizi, byamara araza kubikora, sibyo? Oya, ntabwo Oya. Nkunda numvise. Ase baby. Ntabwo njyabona. Umwana bariranywe. Yego ye. No worries. Nyuma yo kuntera isi kurongora undi mukobwa. Tarire. Nuragira ngo urugendo rwose akasamutwe. Sisi icyo wahisemo kugaruka aha ngaha we? Kwicara, icara tubivugane wicaye. Ntabwo nabyumva kabisa. Baby, waje? Sawa kabisa. Mbona wese bakurenze. Ya. Sosiyete se ko mbona umuntu utameze neza? Oya baby, nta kibazo, meze neza ngiye gusohoka. Umukandara se? Umukandara nibwo naribyutse. Nibwo naribyutse. Ubwo yarabyutse. Nibwo naribyutse. Serious, kandi umusore urabona atari gusa. Ahubwo nari ngiye kujya mu kazi. Icara tuba tuvugane. Okay, niba ariko ubishaka nawe. Amakuru se? None se ko wanzindukiye? Njye narinje gukora amasuku. Gusa amasuku, amasuku. Biriya bintu Jean Marie Ya, nyine mva mubaze. Uzi amasaha amaze hano? Angahe se si buje? Amasaha 4. Telefone yawe kubera iki bayikuyeho? Phone yanjye se? Ah, phone yanjye yari icaginze. Yacagingwa ukayicaginga amasaha 3 itanariho. Ese Jean Marie ntiyabikubwiye? Jean Marie sona yahaye phone yanjye. Oya, n'ukuntu umeze nta nubwo rwose. Ute si big, nari mvuye ubu nibwo nari mbyutse. Ko udasanzwe ubyuka umeze gutya, uyu musatsi. Icyuya se habaye iki? Sinaje ariko. Se baby, umva se nyine. None se ko ubizi ko Jean Ntabwo Marie? byumvikana. None se ntabwo uzi ko Jean Marie ari buze gutunganya ibintu? Oya, Jean Marie, njye naje nkora amasuku ngira ute? Umva se nyine. Njye ntabwo natuma ukora akazi ko mu rugo kandi ubizi ko dufite umukozi. Umva noneho ikindi kintu ushaka. Nshaka kujya mu cyumba nkafura amashuka. Amashuka? Ndashaka kuyafura. Amashuka? Amashuka. Ko mbona ubitinze gute? Hari ikibazo? None se waretse n'ubundi amashuka ejo nako mu gitondo. Ejo nibwo Jean Marie yari. Oya, nkeneye kuyakuraho nkayafura, nkashyira ahandi. Okay. Si kumva kujya mu cyumba ari ikibazo. Ahantu Nyine cyaba. nyine icyumba cyanjye. Icyumba cyawe kandi ari cyanjye nawe. Ay, ibyo ndabizi, sibyo? Ndabizi. Nyine habaye. Okay, ngaho reka Jean Marie kugitunganya. Oya, ni njyewe uyu munsi ugitunganya. Ese habaye iki? Ko mbona kujya mu cyumba ari ikibazo. Baby, waretse Jean Marie akajya kubikora. Ikibazo icyumba nta kibazo gifite. Njye ntabwo nakubwira ngo ni uko hari ikibazo. Nshaka gukorera isuku uyu munsi ndi burayi. Oya, baby. Basi none se nta uyu munsi suzi ko ujya mu kazi? Oya, njye oya, akazi navuyemo natashye kugira ngo nze nkwiteho. Baby, urabizi Jean Marie araza kubikora, sibyo? Oya. Oya. Nkunda numvise. Ase baby. Baby, uyu nta kibazo. Baby, ndumva njye gushaka agakira mu cyumba. Ese baby ko udahaguruka? Chérie, ufite ikihe kibazo ko udahaguruka? Uyu muntu ni uwahe? Uyu nyine. Mo ndarota cyangwa ni ndi mu nzu? Ase baby, uyu muntu ni uwahe? Urarota kandi uri kubireba. Subizi ko ari chérie wanjye, ejo bundi ntabwo. Arakubwira utumva inyuro yawe. None niba ari chérie wawe. None se ubu ngubu. Ah, ah, baby, icara. Icara, kujya hese. Ibyo mwamubwira byose ntabwo bituma. Wambabare, ntubona ko chérie wanjye ahari? Nta kibazo, icara. Icare. Baby. Oya, oya, ntabya Oya, baby, baby. oya. Ase mukomaze mubaze. Wambabariye. Chéri, icare nyine, icare. Reba uko cyane. Bose amaseko ngiye mbanye arimo kabisa. Bebe. Oya, oya. Oya, se wacecetse? Mwarakajwe n'ikima. Tuvuga ngo ceceka, sibyo? Ngiye tuvuga nuriya mukobwa, sinzi impamvu urimo uravuga ibyo. Ngiye n'uyu muntu mwari mu gihe turimo ngo ntabwo mwaba turetse nyine twane tukabisoza, kuko nta kintu uri kuvuga, ntabwo ukibishaka, nigendere. Ese mani? Bebe nyine. Oya, nta bya bebe, nta bya bebe. Uyu ni wa muhanzi. Oya, nta bya bebe. Bebe, uyu ni wa muhanzi nakubwiraga, sibyo? None Mwegerane hepfo. Urareba nyine, yari afite icyokere, sibyo? Arambwira ngo ajya ashaka koga. Mwegerane hepfo. Njye nahise icyokere. Ase mani, uduturo tubiri ukoze nitwo uri kwigira gutyo watanje. Mbwira niba utakibishaka nikomereze. Bebe. Kutambwira se uracyabishaka cyane? Ntabwo ubishaka, njye niyambare nikomereze. Wambabariye nkumva ko ndimo ndavuga na bebe, sibyo? Mbabarire. Umva mani, amazina ni sibyo? Uyu muti uzamwigisha kujya akunda umuntu, urumva? Uzamwigisha kujya akunda umuntu, pana umuntu uza nanga fucking nta n'isoni. Mani, sawa, nta bindi. Bebe, bebe. Oya, oya, wivuga bebe. Oya. Biriya ni ibiki? Burya biriya Biriya ni sinakubwira. ibiki? Okay, basi mbabarire. Nyine biriya ni ibiki? Babisobanura. Bebe, mbabarire. Nyine ni ibiki biriya? Ngo uranubahere biti? Bebe, wambabariye. Nyine mubabarire, wakoze iki? Biriya ni ibiki? Ati ndabizi, ntabwo udidimanga, avuga neza, uri umuntu w'umugabo, yihagarareho pe. Nyine. Yihagarareho. Nyine. Oya, ariko udidimanga, uri umuntu w'umugabo. Ako wacitse aho ngaho. Abakobwa nigendere, narabizi. Akazi kakuzanye n'ukazi. Akanya mpamagaye babaye. Oh, baby, please, sibyo? Okay, nyine hari yaje hano angusha mu cyaha, sibyo? Akumbabarira. Oya, ntabwo byumvikana, oya. Babarira, baby. Nyine biriya ni ibiki? Nyine se sindi kugusaba imbabazi, nyine yangushije mu cyaha. Noneho mubwire- Ndabizi nanjye. Nyine mva mubwire ikintu kimwe: guhera ubu n'isaha n'uyu munota. Bebe, ntabwo wabikora, sibyo? Nakwihanganiye kenshi. Ntabwo uca unkunda. inyuma. Bebe, si unkunda. Ntabwo kubeta n'urushyi. Oya, none se urashaka kurwana nanjye? Bebe, ntabwo unkunda. Oya, umva ibyo mubwira: guhera uyu munsi, izi minota, akawe kose, uhere kuri iyi phone. Oya. Akira. Oya, bebe, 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 ah ah, basi, basi, basi tuza. Akawe kose. Basi tuza. Gafate. Oya, ugende. Oya, basi tuza, sibyo? Si unkunda. Oya. Si unkunda basi. Ukunda wapi? Si waretse Inshuro imwe, ebyiri, eshatu, enye. None se waretse kunne? Gute abahungu mutajya munyurwa? Ni iki wamburanye? Urabizi ndawe. Nyine ni iki wamburanye? Bebe, singu Oya, Ni iki wamburanye? Mbwira. Basi, basi mumbe. Oya, banza umbwire. Se ba Banza umbwire, ni iki wamburanye? Ntacyo, bebe, nakubura. Nyine kuri iki abahungu mutajya munyurwa? Ubundi kariya gakobwa kazaga gukora iki ubundi hano? Bebe, mbabarira, sibyo? Oya, oya, Mbabarira, nta bindi. sibyo? Reka mfukame. Jean Marie. Basi reka mfukame. Jean Marie. Ndabumva ba bosi kazi na ba mama. Mva, fata ibaga y'uyu musore, buri kantu ke kose. Oya, ntabwo uyu nguyu yanyirukana. Ako mupaka. Ntabwo umva. yanyirukana. Zana imyenda ye, imyenda ye ishyire mu ibaga. Mabuja, mbabarira, utagira ngo nakubwenga rimwe, ntabwo nigeze mbivuga bose. Bebe, mbabarira. Jean Marie. Ntabwo nabivuze. Ivana mu byaha. Ntabwo nabivuze. Sijya koza nyana. Ntabwo nabivuze. Sijya koza nyana. Jean Marie. Hari ibyo nakubwiye. Jean Marie. Ivana mu bintu byanjye nawe. Waretse kumbeshya. Jean Marie, ibyo mvuga urabyumva cyangwa nawe mujyana? Mbabarira. Barabyumva ako bose. Fata buri kantu kose ke, umushyire muri baga, agende. Nsa n'ikizi. Imyenda ye kandi yose ntuyishyire, mushyiremo ibyo yose n'ibyo wayimubwiye. Nyine ibyo ni ibyanyu ntabwo. Wibasize ari imyenda yanjye. Bebe, urimo uransuzuguza abakozi. Akira. Urimo Rero uransuzuguza kuri iyi abakozi. phone, ntabwo ibyo ngibyo nge Iyi phone se Simwabayemo. iyi phone nta kibazo, urumva? Bebe, mbabarira, winsuzuguza abakozi basi. Nyine mwabaye mute ko mutajya munyura? Mbwira niba undutishije uyu mukozi, sibyo? Mbwira niba undutishije uyu mukozi. Oya, nta kindi kintu nongera kuvugana nawe. Ariko wowe nta n'isoni? Nagukuye muri ghetto urara ubusa, wirirwa ubusa, none aka kanya urabyibagiwe. Mbabarira. Utangiye kunca inyuma. None se ko nakubwiye imishinga? Kubera iki mutajya mushima? Wibagiwe bwa buzima wari ubayemo hariya hanze? Ndabyibuka, wanyweye. Mwuzana mu nzira irimo amakara, amatara 100, we. Byibuza ndabyumva bebe, wanyweye. Ibintu uvuga njye ntabwo byumvikana. Basi se n'ubukwe twari dufitanye? Siko mwe Basi ubuhagarare. Ubukwe uriya nabona umukobwa Jean Marie yakira ntabwo n'ubu ngubu arataha. Afata telefone, fata biterere hariya byifate. Haguruka, haguruka, ntagende. Sohokere ko. Ntagende, akira n'ubukwe bwawe. Mabuja, genda. Uhagaze. Mabuja, genda. Ntagende. Mabuja. Ntagende. Mabuja. Basi. Mabuja. Basi. Fasha dusohore tumwereke igipangu we gutekereza. Wampaye akazi kose ku neza. Ntagende, ntagende. Bwiriza wa musore. Ntagende. Yewe utumva inyuma yawe. Ntagende. Gendere pe. Ubu Caritas aho ubwo wowe neza. Ubu ngubu azize. Basi ibindi sinzasube. Ingegero z'abahungu nzajya mura ngirira neza abantu Nizere ko bamwe. Ariko ngewe utagiye kunyuka. Ntabwo bibaho. Nijye utaye se? Ntabwo bishoboka. Mabuja, basi ngewe uzabikuza. Jamare, ngwino wicare hano tuganire. Mabuja, mbabarire, ngewe utanyirukana. Cyangwa tuganire. Nyine urumva Jamare, nta muhungu ureba namukuye muri ghetto hari hanze, mva ari umuntu uri aho ngaho rwose nta n'ikintu yifashije, ariko ashyitse muri iyo nzu atangiye kwigira. Kubera iki abahungu mwabaye muti? Mabuja, ntabwo nyine ubwo ntabwo ari uwawe. Uw'icyambere cyo Nyine ugomba kubera kumenya iki ko ibintu byose mutajya bibaho. mwumva ko umuntu yabagire neza ngo mumuhe agaciro? Bane se kuri kubimbwira ngiye ko nta n'umukobwa wari Kugira hamwe wamuzi. hose mu bahungu mwese. Mbabarira, ngewe ushaka gusanga ndi n'ikirenga. Biriya bintu yakoraga. Mwabaye mute koko? Biriya bintu nakoze ntabwo njye nabikora. Uvuga ngo abahungu ngo twabaye dute? Vuga ngo uriya muhungu yabaye gute? Kuko waba warahari. Mbese ushatse kuvuga ko nta muhungu mwiza uzabona uzagukunda? Barahari. Bazagukunda pe. Mabuja, bazagukunda. Hari hanze hariya. Aya mafaranga yose rero ni ayawe ubu ngubu. Ntabwo ibyo Mabuja, rero ukuntu yabibona. kamubwiza ukuri rero. Kuba ufite amafaranga ameze gutya, ngo ibintu bizizana witurize wigire. Biragoye kugira ngo nongere kwizera undi muntu, biragoye, biragoye. Ahubwo se urabuzwa n'iki kumwizera? Nuriya muhungu ujya kuvuga ngo umuhungu ikibazo uri kuzana ngo umuhungu ngo nanjye ngo nawe ngo Jean Marie ngo nawe ngo ushobora Biragoye kongera ngo kuba kwishyiramo ngo undi muntu. Njye ntabwo ndimo muri abo rero, ntabwo nshaka kumubona pe, ariko njyewe Oya, biragoye biriya bintu cyane. yakoze njyewe ndashobora kuzunya gusa. Nayo nyikubwira ko ndeba ubu ndi imfubyi, ndi kumwe na musaza wanjye umwe wenyine. Ababyeyi bacu bapfuye nyine ako gasaza kanjye kakiri gato, badusiga muri iyi nzu turi babiri. Rero hari harimo abapangayi nazanye ngo ndeba nyine chéri wanjye kuba ari hariya hanze nyine nta kintu afite, bibatereka muzanemo hano aba haba. Bivuze ngo uriya chéri wawe aba hanze ubona abayeho nabi, umuzana mu buzima bwiza. Cyane. Okay. Ubwo urumva umusaza wanjye yagiye ku ishuri, kuvuga ati sinabamo hano njyenyine, niko guhita nzana uriya muhungu ureba umwe mu kuriya. Wahise ushaka ahandi hantu ujya kuba cyangwa mufite izindi, mufiteyo n'izindi? Hanze hano dufite n'andi mazu, ariko nabuze ati reka iyi nzu nyizanemo chéri wanjye nawe abeho neza. Ariko reba, cyatuma abahungu batabijyaho. Ariko kubera iki urukundo rutajya rumira kweri? Mabuja, urukundo ruriho, urukundo ruriho, ahubwo wowe nyine uhura n'umwaka, umwaka use si ubizi kubaho, umwaka ubaho nese nibwo bwa mbere wahura n'umwaka nta bindi bibazo ujya uhura, nta bindi bibazo urahura nabyo. Yeah. Ubwo Ni ibi byonyine. Ubwo nyine ubwo ikintu tugiye gukora. Ihangane Wowe twebwe isi yaradusiramuye, nta kintu. Nyumva, nyumva. Pe, Gabanya amagambo. Ndakumva cyane. Iyi nzu ngiye kuyigusigira mba nshaka abantu nshyiramo, ariko Mabuja, basi se nzabakorera, bazampa akazi basi batazanyirukana. Wowe Kuko njye nta uraba hantu ho kujya ni mfite. Agateganyo, ni agateganyo ugiye kuba urimo hano. Hari n'ubwo byangombwa ko ngiye nazamo hano umusaza wanjye avuye ku ishuri, twaba turi kumwe nawe ukajya udufasha. Ariko nkababera umukozi njye pe. Ubwo ibintu byose, ibi bintu byose birimo hano. Nanga we nondangira akandi kazi. Yego, ibintu byose ugiye kuba ubirinze, tuzajya tuguma tuvugane kuri phone, uzajya ugenda umbwira nanjye nkubwira. Gusa uriya boss ntabwo azantuka. Oye. Niba rero mu boss rero Nigera amaye akazi. mwumva ko yanaje hano, mwese noneho muzagendana. Ikintu Ubwo kiriho tuzajya tuvugana kuri phone. Umpe amakuru. Ntabwo nakundi. Ngenda agiye, ubwo tuzajya tuvugana kuri phone. Mabuja, nta kibazo, ubu ngubu sinakwerekeza nkakinga hose. Nta kibazo. Yana ndana na. Yego, karibu. Karibu. N'amakariro waje. Ese ahubwo waje ukaba waje aho ngaho? Karibu. Karibu rero. Nuragira ngo urugendo rwose akasamutwe. Ese sister, icyo wahisemo kugaruka aha ngaha we? Yego, kwicara, icara tuvugane wicaye. Ntabwo mbabyumva kabisa. Ntabwo mba mbikora kabisa rwose. Ese umeze ute? Meze neza, amasomo ureba ukuntu abana Amasomo bose biragenda. umwana wallahi dore. Bareba mu nda. Sinakujya urya. Barantobora ese ngo iyo mpamagara ngo banyohereze amafaranga ngo bamubeshya. Nawe ku ishuri baratobera. Sorry. Nese kuki waje aha ngaha mwana? Aho twabaga byagenze bite? Hahandi nabonye nyine hatameze neza, ndavuga ngo reka nshyiremo abantu nyine bahavugurure, none nimukiye hano. Ntabwo bitese. No kubanyararije. Shiwe, bitese. Kure ntabwo hasa neza nyine tu. Ntabwo hasa neza kandi ubona harimo amatara menshi, handi harimo rimwe. Ariko kuba hari harimo hano amarangi meza nyine nikundira pressure tu. Sinzi aho ukuntu. Mbere yuko ni igihe gitoya Nta bururu burimo n'umweru kandi ifanira rero. Igihe gitoya bakahasoza tukagira tukimuka. Ahubwo hano haba umuhungu umfasha. Agufasha iki? Nawe rero ibyawe. Nyine yasigara ku rugo ye nagiye mu kazi. Iyo rero ugura nawe akarara. Kuba ari mu gikari si twaba harimo utuzu, harimo akazu. Jean Marie, Jean Marie, Karame mabuja. Ngwino hano. Jean Marie. Ariko noneho se Jean Marie ni Jean Marie, sibura mungu noneho ko adasize. Kusigaye tumva byagenze bite? Jean Marie cyangwa ni Jean Gari. Oya, Nafite akajagari. Kuko Jean Marie. Aba ntabwo uriya ibyo bintu aho ngaho. Jean Marie, mutwarire muri cya cyumba cye twamuteguriye. Oh, ufata neza baga, ufata neza baga. Ntabwo Uhita ukureka ugaruka baga. cyangwa ujyane imwe imwe. Oya ntabwo ari amagi. Wifata Reka nk'ibijumba baga. ariko. Kajye kumenyera amabaga. Reka baga. Neza. What kind of that person? Ubundi wamukuye hehe? Ubu baga ntabyo uzi. Gutya ni. Nugeraho izahanagure kandi. Oya, nabanza uzijyane mu cyumba cyawe azitunganye. Nyine banza zihanagure. Ese wawe. Oya, urazihanagura nimugoroba. Aha, ndabona bitazoroha. Umusore wamubwiye. N'umwana yagize nyine ntabwo nasigaye urugo rwonyine. Nyine nta muntu. Umuntu ufite biriya bituza n'umwana. Ntabwo uzi umugabo uri mu gitwa. Yaje ari umwana, ubwo nyine ni kwa kundi ugira umutima mwiza wo gufata abantu neza. Aha, umutima mwiza ndawubona. Mwese ko nshimye arare kuriya wowe urara ingenzanya nawe. Ibyo ngibyo birakurikiraho mu kanya, cyangwa yicara hano mwegera. Ntakwibwira. Reka ndabona inzu yarayifashe gusa asigaye aza kwicara no mu ntebe. Ese ntabwo twavuga yicaye hano? Uyange. Ese wicaye hariya hari icyo bitwaye? Gusa ni umuntu nyine ni umukozi, ni umugabo wawe, ni inshuti yawe. Ahubwo reka nkubwire. Ubona ko neza Rero murasangiye. Musaza wanjye nyine wumvaga mu ishuri, niwe nyine twasigaranyije ababyeyi bari baragiye. Ngaho nyumvira nk'izo story. N'izo story z'ubwa ngo zigufashe iki? Ubwo ese uri umuperezida. Twabana n'umuntu tutaziranye. Uramuha umuperezida tujya kumubwira ngo Rero nawe ducisha mukeya. Nuvuga n'ibindi bintu ababyeyi banjye ibyo bashyira ku ruhande. Uyu nguyu ni wa musaza wanjye nakubwiye nyine twasigaranye. Bo twanabe n'inshuti bwo. Erega abantu bose Ako ni agashira ku ishuri ko ntabwo bagomba kabura. kubana neza n'abantu. Agashira k'abanyeshuri ko ndakazi ibyo ntabwo byose byarimo ntabwo byana. Twabanyeshuri. Ntabwo nta kibazo. Rero uyu Jamari ni umwana mwiza. Ntacyo ntwaye nyine, nta Ni umwana mwiza. Ariko twumva mu kanya nzabibona, hari aho ngiye kujya nzabona ubwana bwiza buraswe. Noneho Jamari, uyu muhungu rero ntabwo nyine kuba ari aha ngaha, aramara icyumweru hano, ukamufata neza, ukamenya amafaranga aramucyara. Oya, nta kibazo, nashaka mbwire mubere igihe nsohoke, nta kibazo. Uyu mwana bisaba kumwitaho, Mbere ukamwoza. cya mbere ni uko wabimbwiye gusa, wabimbwiye ndabimukorera. Hari amabwiriza, ntabwo azi kwiyoza, uzajya umutwara amazi kuko ashyushye n'umufana dushe. Ndashaka ko kunyoza. Ni umugabo. Imyenda. Umugabo wawe. Ari kwigisha se yanjye. Kugira ngo usome guterana amagambo, ariko n'uwo bavuga. Ndabona tuzaza. Noneho imyenda, yambara imyenda iteye ipasi, hagati yambaye imyenda iteye ipasi. Nta byose niyo wabyishe, nanjye ubwanjye kuva najya aho se najya muri ngo ngana nako mbere bato yagaramye. Rero ukuntu isi kuri ntabitwaye. Nyereka aho njya kwiryamira ndinaniwe. Ya, uretse ngo hanyuma akomeza ndumva ubwo ntabyo. Oya. Muzajya mugenda mu kintu. Bro, ukunda Iyo muzajya mu kintu. Ukunda kavure nako twanakanaga da cyangwa se karesi, hari ibintu birenze ibi ngibi. Ibintu amafaranga ku ifoto y'amaboko n'iby'abakobwa. Nyine ushaka nyine bimeze bite? Gukina football man. Mbese football? Mureke guterana amagambo, murekere, murekere, murekere. Cyo kurenda kwambaye agasengeri k'ubururu na 20%. Murekere Jamari rero. Wajya kunyereka aho niryamira mpangayike. Nta kibazo umujene, ariko rero vuba tugende mwereke nyine n'ukuntu wumva ntabwo iki kirere ushobora kuba utanakimenyereye musaza. Mujyane umugeze mu cyumba ushize n'amazi akaraba. Ntazi nta. Mbese uburangira niyo mfata akaboko ujyane mbese. Mufata akaboko, umwana akunda keya. Waba umuntu umugabo waba muri mu ndetse tuzakina umupira gute? Umbwira ngo tuzakina umupira Mufata gute? akaboko umujyane umwereke. Kari mabuza. Kari mabuza se yakabaye nakabaye. Mbese mabuja imvura yabaye nyinshi pe, hanze suri kuyumva, yagira ngo wenda gutobora ibati, uzatinye imvura igwa turi mu nzu imeze nka gutya igaca parafo, natwe ijwi tukirika tugenda. Mbese hari ahantu hari kuva muri iyi nzu? Harava se ahubwo, harava hageze amazi nayo yari asanzwe avamo ariko tuyamenyemo ntabwo ari hano, bivuze nk'amazi robine na amazi yakana. Byagenze gute? Amazi yakana ni amazi Yakamye cyangwa ni ikibazo cy'imirire? Itiyo yapfuye, yari itiyo yangiritse nabonye mwari inyuma, ushobora kuba rero Ikibazo byapfuye. utakimbwiye kare kose. Tuvuga ko kuva mu gitondo ntabyo uzi, ubu ntabwo woze ngo ntabwo cyangwa ntabwo uzi ujya koga. Ntabwo nigeze ngerageza. Nuko rero bimenye ko amazi yabuze kandi uriya muhungu wawe ngashaka koga, none ndamwoza njye kureka se ndamwoza amazi y'imvura? Ya, ntabwo areba amazi y'imvura. Njyewe Reka mpamagare umutekinisiye, uhereze namba y'umuhamagare. Wayimpaye nkamuhamagara se nkahita mubwira igihe. Hanyuma uhereze umuhamagare, hanyuma ubwo urambwira akaguti yabukoreshe. Mabuja gira vava kuko uriya muburaza wawe ateye ubwoba, umuntu utakoga irizi rikonje ashaka guhita. Umuhamagare ubundi akagutire nishyura. Izi nimero se nizo z'umuntu ugiye kuza? Uramuzi se akora nazo? Wowe muhamagare mubwire hano arahazi, ahazi nta kibazo. Ndamwibwira mubwire ya aho ngaho ni sawa, reka nze njyewe mu cyumba mukoringe mu rwego rwo kugira ngo Ariko wanze urebe ko afite na kuvurere umworozi ndahita mwica. Mbega imvura! Hariya hanze biriya muri byanjye. Jama bambwiriye mabuja wawe akaza akamuha amafaranga, urumva ntari bwugame, nshaka kugama mu rugo. None se urongera ugende mu mvura umugende? Igiye guhita agenda. Berega ntabwo umuhanga pe, ntabwo wakora ugenda mu mvura. Nubwo uvuga ko dusoje kugakora, uragakongera mu mvura muri izi saha. Oya, nta kibazo. Ubikoze kwa ko twari dufite twari dushaka koga twabuze amazi, niyo mpamvu washoboye kubikora mu mvura. Ako nta kibazo. Ese wakongera ukabikora muri, wakongera ugataha muri imvura? Nta kibazo. Cyane niba ufite igihe ntakiguta, ntabwo ndaje mbwire, ntabwo ikibazo ntabwo. Oya, wowe mwumwirire. Arabyuka muri imvura. Nta kibazo, mwana mubwira. Bose wowe. Jeune Mendes urabyutse se? Wowe wanywa amakuru. Iyo yabashije gukora amazi mwana, dore amazi yari yabuzemo, ariko twagiye mu kanya turamuhamagaye kubera ko imvura yari kugwa kandi amazi akenewe, ashoje kuyakora. Ndabona yanakose, ariko byarangiye. Ubu ngubu ushaka wajya guhisha, amazi yabonetse. Mbese uranywa amazi wakiriye? Arashyushye. Byatungana. Ese muri dushe se? Hariyo kandi abayo. Ese muri dushe, muri dushe ashyushye? Iyo yari yashyushye izo kuri cyangwa avugana cyangwa avugana n'umutekinisiye. Aranyibwira iki se? Ntabwo ari muri dushe, muri dushe. Ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari amafaranga, ahubwo tukamufasha. Mufate iki? Njye Alex. nitwa Alex. Yego, Alex. Ibintu bijyanye n'amazi nibyo nkora. Ari kumanuka muri dushe ashyushye. Noneho dushe hari igikombe yo gushyiramo, iyo ushaka ukanda ku kimwe. Ni aho wenda kwereka amatanga amazi. Cyangwa se ugakanda indi, ugafurashinga amazi akongera. Ugiye kunyigisha uko bakanda kugira ngo amazi ashyuhe? Oya, ndavuga ibindi. Ndagiye kunyereka ngangana nana ngo. Ntabwo ari cyo. Ubundi ibyo ngibyo ni inama myiza yo gukanda. Uzajya ufata gaze yashyushye cyangwa n'imbabura yashyushye. Niyo mpamvu gukanda nta muntu ndetse waje gukora iki? Ubwo waje gukora iki mu gihe bari ahantu bakanda amazi agahita ashyuha? Mbe ndaje. Bakwishyuye se wowe? Reka njye kukubwira umuntu washashe. Ese wowe ibi birakureba? Bakwishyuye? Njye kubwira sisita. Jama, jama, jama. None se nangaha? None se n'iyi ni itiyo waje gukora? Waje Waje kibikureba? Umukozi wo kurambika amaguru mu Ibi birakureba mani, ibi ntabwo ari ibyo. Ahubwo se n'impamvu ujemo hano? Wamugana. Iyo mpamvu ndasa nyishyure nigende, ndabona bikomeye. Iyi mvura ndahima igendamo, ntabwo nabishobora. Ugendemo nyine. Mbese wagiriye bikureba? Uriya ni umukozi wacu, ushatse namushyiraho akaguru, ushatse namushyiraho umutwe, ashatse yanyoza, ayo ni amafaranga akorera. Kimwe n'uko nawe iyo wageze ku itiyo, ushatse wayica, ushatse wayikiza, rero ibyo ntabwo bikureba. Kamere, we reba ibikureba. Wumve nkoma. Hano ushaka gukomera aho ureba. Ahubwo si ubwo mwavuganye angahe mbere na mbere? Mwavuganye angahe gukora ibintu iratiyo? Iratiyo bitewe n'ukuntu biriya bintu birahenze kandi bigakomeye cyane. Iyo mujya guhenda 40,000. Iye? 40,000 byose? Byose. Ugatwengeza amahirwe yawe. Aho uri gukora amazi byatunganye se? Nta kibazo, bimeze neza. Buri muntu abaye 40,000. Ibyo Mariya yanyarukiye ngo fagitire 40, mubonye yanyarukiye ngo fagitire 40, icara hano. Fagitire 40 se 40,000 uko kiri? Switch yashyizemo yo gukanda se niyo yatumye? Ya, no hanze hari akari ibintu byari. None ijambo se mpamvu nsobanura. Ngaho sobanura. Ni ukuvuga ngo 40,000. Niyo ngiye kuvugana nawe. Nanjye ntacyo nanjye gatumbiye jambo. Nanjye ngira akantu gatumva ama 40,000 akagira yenda n'ay'ubusa cyangwa n'ay'icyo. Akantu nakoze iminota y'amaye 40. Nakoze iminota 20. 40,000. Ariko nakize imyaka ine. Ni nayo mpamvu nagakoze iki? Nakoze iminota 20. Rero hano turi mu kazi k'ibyo twize, naje mu kazi k'ibyo nize. Kuba yampaye amafaranga, yampaye amafaranga bitewe Ibyo yakoze. n'ubushobozi mfite cyangwa se ambonamo kuruta kuzana. Mu 10,000 cyangwa se 15, agakora ibintu mu gitondo akajya. Ariko yewe niba mukora ikintu muhamagara. Reka nawe urimo kumuvuganira. Oya, we ceceka. Ubuse abantu bose bize yuko bahembwa, ariko reka mbaze, oya, reka mubaze. Ni njyewe uvugana nawe, we byihorere, njye ndi kuvugana nawe. Uyu ni ugusesagura. Oya, Uyu ni ntabwo ari ugusesagura. ugusesagura. Umunsi umwe nzikanga n'inzu wayigurishije. Wowe ukora ugafata 40,000 ukabiha umuntu umukobwa kuzaga. Samu, we tuza. Ahubwo se amazi bayagushyirije nkuko? Bayishyura, nta kibazo. Bakwishyura ibigendere nawe, noneho uhamare no batangiye kudahumura neza. Bamubwire neza. Samu, tuza. Karengere bakira. Uriya mwana yabaye yazi. Sare, mbwira nimero uratumije. 83. 83. 48 393. Urabona arahari suriya mwana wawe niba mwiza. Uriya mwihorere, niko nuko nyine intara y'abana batoya, abana batoya baderanja. Ntabwo ndi ikibazo wenda cy'amafaranga, ahubwo uburyo yitwara. Byitwara ni iby'abana nyine. Oya, arambura amaguru ku mugabo. Ariko nyine ibyo biha agaciro ni iby'abana, nanjye ntabwo. Kaneza. Nabonye se? Nayibonye se, murakoze kanahe ngende n'ubunyura, nta kibazo. Kugenda muvuga wenyine aho wicaye ese uragenda muvuga? Si ubu mwakwicara kuri wa musaza wawe? Wicara, nabonye nta muri kibazo. musaza. Urakwihorera, aracyari umwana. Turiya tuganire, nta kibazo. Umpaye amahirwe yo kwicara. Cyane cyane, wumva ko uko waba uri iwanyu n'aha ngaha ni kare. Urugo rwiza pe. Hari n'ikintu niba nta mbese navuga ko ari cyo. Ese ko wicaye udatekanye, wakwicaye neza kira n'umusego. Icara wumve ko hano ari nko mu Mbese rugo. ngo tuganire tuzi. Nanjye nanditse ko bibonye kuri mobile money yanjye. Kuri konti. Sinari byo mu sponsor. Ubuse ko ndeba usa gutya, uri mu rugo, wagiye no gusohoka, wasohotse wajya ahantu runaka, ubuse Nawe urabyumva nyine. Nimero se niyo na wanyemera nkayitunga? Nta kibazo. Abura ubufasha bya bindi umuntu aguhama, umuntu afata nimero yaguhamagara kugura n'icyaha amasinya. Usanga n'inzu. Arimo aranyishyura. Wakwishyura, ntabwo ari yakwishyura. Yabikoze biranga, arimo arareba ko yagize. Twari turi kuzana raporo ngufi yanyu ni kuri MTN ko niba ari Ibyo ngibyo wabyikoreye ko yari ibyanjye, nawe wamwihoreye. Imvura. Ese si Ese ko muri ubu bagiye koga bigenze? Imvura irimo. Rwose byarangiye bimeze neza. Bagiye kuryama se? Bose byaryamishije isaha mwese, ahubwo yatashye. Nyine ngo ya urumva imvura igira. Ubu hari ahandi bakeneye Samu abantu. Ubwire Samu ngwino mutuye. Aha niho barampamagara, nta kibazo. Oya, icara hano. Yesu, nzakwicara Uza hano. kugera hagati y'abantu bakuru. Ndashaka kwicaramo ahari. Oya, ntabwo dukunze. Izi ntebe ni iza papa wanjye na mama wanjye n'abandi. Barayicara. Icara hano bazi. Njye ndashaka kwicaramo hagati. Samu, wagiye wumva wakicaye hano. Mbese mwanyumvishe? Ese wabaye ute rero? Aha. Wagiye. Njye nababwiye ngo ngenda kwicaramo hano hagati. Kuko n'uwawe umwihorere ntiyakira. Uraba umugabiye se? Akira. Ariko rero Ariko n'ubundi sinzi kubaha abantu bakuru. Nyine umuntu mukuru arakubaha, rero ugomba kumwubaha. Kamubaze kamusubize. Ni umuntu mukuru, ndabyemeye, sibyo? Yaje gukora iki? Yaje kudukorera. Si yo yakoze? Si wamwishyuye? Aracyakora iki hano? Imvura irimo iragwa, ntabwo yatuma rero mu Dore game mushazana mu bari modoka na pasi bagenda bifashe cyane, itwaye imodoka Yageze yicaye. Ibyo kuryama hakuno ukibona. Tujya kuba inshuti. Babaye inshuti ubu ngubu, ujya kwikinira ryama. Uzajye wubaha abantu bakuru. Abampaye telefone ariko. Nzajya nyigwa buri munsi. Ahubwo se waza kugurira? Uzamugurire. Aho umva. Cyangwa njye nzayimugurira nta kibazo. Ubuse se uri burare? Ntabinyemerera cyane, ni mu binyemerera. Ni mu binyemerera. Urare rwose. Ubundi umuhungu aba yategereje ntabwo yabyemera. Nyine bisaba kumufitesha imyaka 12, ariko wagira ngo afite imyaka 2. Wikoresha ibintu nawe ubwawe. Cyangwa arahindura ibizamini ntabyara kurera kugeza no kuri akaba akikora neza, ukabasha kubyihangana. Ni ibintu byanjye rwose kubihangana. Ariko pe ukaba umaze yenda sinzi niba nzamutse nizamuka cyane, ariko bikomeye niba nizamuka n'abanyarwanda, sibyo? Noneho mbese tuve yenda mu by'akazi. Wakiye neza. Ndagira ngo murebe, ndagira ngo murebe basa n'imeraguza, ndagira ngo murebe byibuze bitari ikibazo. Cyane nagukunze. Ntiwite ku kazi nkora, ntiwite ukuntu nsa, ntiwite ukuntu imvura iba yanyagiye ikorwa buri gihe n'imvura cyangwa n'itigatoboka. Ushobora guhura n'umuhanda uvuye mu kazi uvuga ati "Buriya ntabwo tujyana." Ariko ibyo byose utabyitaho. Waje gukora amazi none ngo wankunze. Cyane. None se reka nakwereke aka kanya, iyo ugiye mu isoko wapanze kugura ipantaro, ukabona ijipo ikubereye kandi nziza, ntabwo nawe wahita hano mu gihe ufite amafaranga yawe usanzwe ukeneye. Ubaye ufite ubushobozi nawe wabikora. None se niba naje gukora amazi nkabona marayika w'Imana arambonekera, urumva nare si ngombwa ko mpita ngenda kugura? Ese wampaye umugisha w'urukundo? Oya, nta kibazo, njye nta kibazo. Nta kibazo. Ubu nta kibazo, ibyo musabye ni gutangira ikiganza, araza kwihuta gutangira nk'iya mbere. Nta kibazo. Kandi no kwihuta. Yagutaha. Ukurikiyeho ni umwaka wa Byavuyemo nishyiremo nanone. Umwana ubu ngubu bari kumwereka ko amatelefone bayimuhereza udahagurutse. Ariko bahagurutse kandi bitwaye. Basigaye ntiwagira. Akira rata n'ibibazo inshuti yawe. Rero turashwana. Twita twibera inshuti yawe. Ubu mwabaye inshuti mbere kubera ko yarwaye cyane. Ebola. Naje mu gutwara. Ariko nzajya kumusura. Uzajya no kumusura. Ako twakundanye niyo nzakundanye, niyo nzajya nshaka. Wamuhaye telefone yakunze. Umunsi umwe nzaza nanayimatira, kuko icya mbere Aho wamufatisha. Icya mbere ndashaka ni umutungo, kandi nizeye yuko uko iminsi igenda yicuma uzagenda urushaho kubona kandi ntabwo uzicuza. Rero tuganiyeho, twari dukora kuri mashini mu cyumba, ubwo tuzavugana kuri phone. Ikibazo nanjye nabonye nimero yawe, ubwo. 04448. Turagenda tuganira. Ese sister, cya gikombe kiriho n'ishonje? Cyangwa se cyangwa rero reka nze mukurebera. Ndishonje rwose. Sawa rero, ariko uzi kugenda ariko imvura ihise mugende. Mbese aratashye? Oya, muracyari kumwe muraganira, ngiye kuba wari kumwe muri mashini. Nta kibazo. Kandi mufate neza. Siyambaye telefoni. Sawa. Sawa, nta bibanza dukore. Ese bakazi ko umushyitsi muri salo ukagenda? Oya, ndaje. Sawa. Ninsanga imvura itarahita. Reba kano kantu. Mukureba iki? Mukora televiziyo yacu? Narebaga kariya gatebo, narebaga kariya karabanje. Ni kariya kaga. Ko kaka iwacu ntabwo tubaye twaga turi. Mbese iyi game wayikuye itari nziza? Yari kuri narangiza Ubwanwa. Sister wanjye rero rijyana ari umukuru. Iri sister wanjye mba ndeba. Niba bari kunagura. Bisa nyine. Sister wanjye rero mba ndeba akunda kuzana abahungu benshi hano. Hano? Nanjye rero babashinzwe cyangwa abasana n'abahungu benshi. Sister wawe arimo aragushaka, umusaza. Sister wawe arimo aragushaka. Ese kuki unyita umusaza kandi ndi umwana? Ubona narashaje. Ari petit. Jama uranjagaraza kandi nawe uri mwiza. Natwe turabona tuba twigana. Najya twiganirira. Nabonye rero muzamenyera mushiki wawe. Umusaza akundanye na mabuja, siko kakagize ukaba karetse aranyirukanye, ndagiye, nta kibazo ko urabona mbayeho neza. Ubuze aka kanya ikintu cyarundi. Igiki? Yenda twaganiriye hanze ariko tuganira ibintu bike bisa naho ari ukwiga nyuma ya cya gihe muto uri mushiki wanjye w'umuntu. Oya, bantu usubize ibyo ndi kukubaziga, ntabwo nshaka ko mabuja wigira ko umugira nawe ukamukora nka bya bintu biri gukora turatwara. Icyo ngiye kukubwira ni igisubizo cy'ikibazo ndabona. Oya, winjira imigani. Ok, narabiretse. Ndabibwirwa n'iki? Dore impamvu ugomba kubikora. Kuko njyewe ahangaha nabinyamo pe, n'ibyo mwavuganye byose bikarangira nta kintu waza uvuga mu mabuja. Ushaka ahangaha haba iwawe ushobora kuba utangiye ukanyirukana. Mbwira tubanze tubyumvikaneho, umbwire uti ibi tugirane amasezerano rero kuko bidatinze. Icara hano tuganire. Ndabwira. Icara hano tuvugane. Icara hano tuvugane. Ubundi reka maze kubaza. Mbere na mbere biriya bitaraba twari tumeranye neza, ariko icyo twapfuye urakizi. Ni iki kintu ntabwo cyumvikana ko simbwa ngo wabuze amafaranga yo kumemba. Nyuma yo bikagira inzira. Nyuma yo Kunana amafaranga menshi. Akanya ntabwo wari ko tukabishika. Erega ikibazo ni ukuba inshuti ushyira ubuzima bw'undi muntu mu kazi. Reka mbanze mubaze. Kuko ubu ngubu umunsi Konzi ko wakundaga agasigara. Uyishyura umuntu zabaze ibyo bintu, niba wari uzi ngo naranabimuhaganye sinigeze mbibona, uzabaze. Sérieux? Uzabaze, ntabwo uzabaze ibyo bintu, njye ntabwo bigeze ako kumwanya uyishyira umurozi agakumara abana. Aya ni ayiki? Aya ni ayiki? Zanani, aya ni ayiki? Ubanza umbwire, oya, banza umbwire. Ase nawe b'umuntu. Nyine banza umbwire, turacyakomeje ngo ntabwo birangiye. Mbese hari ikintu cyabaye? Habaye iki nyine? Banza umbwire, warabonetse ntabwo nyine? Mbwira, oya, mbwira wowe. Ndashaka none. Uceceka iki nyine? Wapi wa? Rero ugomba kubingiramo mane nk'umupampe, ibyarangiye tukabireka. Ufite undi faranga Kuko nta kibazo cy'isenesi ubizi mwakira. Ijambo rigiye kukubwira wumva urizirikane. Ugomba kujya uza hano witwaye neza. Ubundi ushobora kuza rwose aha ngaha aho umwana uje afite amafaranga usanga cyangwa se ko neye ko numva kwibagirwa ibintu wankoreye bigoranye. Banza wongere ushyire hano. Akira, nta kibazo cy'isenesi. Kubyibagirwa. Oya, bihorere. Ibintu wankoreye ariko ntacyo ngiye Si umujene, si umujene. Ntacyo wowe umva nyine. Noneho umva. Reka nkwereke. Umva ariko. Reka muhereza akanozangendo n'igihe kirimo kiragenda, hari ikibazo. Ntabwo ibyo ari byo. Aha ngaha mbwira nta ariko ubu wenda yabika ariko Ubu tumereye neza. Ese nijya kukubwira iki? Nakubwiraga. Kugira ngo wenda bishobora kugaragara nabi imbere ya mabuja, wenda atajya ngo nanapatanye amafaranga wamuciye, atajya ngo nanjye harayo nariyeho nayo pe, nta n'icyatanu nigeze nshyira mu mufuka kiguturutseho. Arahari, hari amafaranga ugezemo, ni aya mafaranga aturutseho hari wamuhaye. None wowe usohokere, dore akafuka karahise, witahire, ubwo muzabiza muzavugana. Nta kibazo, azajya nanagutamo umwana. Dore haragiye. Kambe ngiye ubwo naho utaha. Akavura kahise. Birumvikana ni byiza, ariko turabishimiye nk'uko bisanzwe. Rero n'umukobwa wacu araje, Nibyo. Ubwo tugiye kubikurikirana nyine, ariko ndabona umusore wawe nawe ari ishyano. Ko ari imfizira. Ahubwo adahagaze nk'inyama y'ijosi. Buriya azabana n'umukobwa wanjye bizavamo. Byavamo abanganya amabuno baronganiraga. Uriya mwana yarezwe neza, yarezwe atinya ikintu bita inkoni, urutoto, reka reka. Ntabwo uri kubyumva rero. Ibintu nk'ibyo ngibyo rero, urabona hano urugo, urabona ntacyo rubaye usibye ko Urugo ntirusaba umunyu pe. Nubwo ababyeyi bacu ni ababyeyi be bagize gutya bakagenda, ariko ndi se wabo. Ibyo bibaho. Urabona nasigaranye umuryango nyine, urabona ndawukujije kandi ugeze kure. Hari ikintu njyana narumva. Nanjye nkora hano. Njye ntabwo ndumva ukuntu nyuma y'amafaranga mu rugo bafite, mushiki wanjye agiye gushaka n'umuntu ukora amatiyo. Ukora amatiyo? Umva se. Ni akazi, ni Nyine ni akazi kadatanga umugati, si byose nka kuriya. Nawe ninkohereza gukora moto hariya hepfo, uzabikora kandi ubikunze. Ikintu cyose uzakora ugikunze. Mwese uri kubona ahagaze amafaranga se nawe. Umwana nawe ni umujene, urabibona, kandi urabona ko simwageze se no ku nzu ye, simwabonye ukuntu bimeze, wabonye atubakitse. Nabonye nta kibazo. Icyo cyangwa ukuntu gihagaze nawe ni Urabona rero inkorokoro. reba amafaranga amena muri bwa bwanwa. Akura ashobora kuba agira Wivuga icyaka. ibyo n'umukobwa wacu ni ishyano umukobwa. Ashobora kuba agira icyaka. Cy'abakobwa. Icyaka cy'abakobwa. Araje, ari kwitegura, ahubwo reka tumutume. Mundebere gusa amasaha yakoze mukobwa. Reka None ndebe. se njye na sabu tuzasigara. Ariko se ko namwe muzashaka sha, ko muzabibona sha. Dushaka ibikiza cyangwa se nibadushaka twe baza. Ese uyu musore wawe ko ndeba ashaka kuzubahuka abantu? Imitungo se ijya kuyisigarana? Eda. Nizere ko umusore wacu utugeso tumwe na tumwe agiye aturekamo. Nawe se muri umusore, ubwo wenda hari utwo mukora, ariko nzi ko nta tugeze. Karaka, ngenda umusore wo kandi wa musaza wongeye ko nikorera hano ni igipangu, nkakora amasuku mo hano, nkakina akavure n'uyu musore mureba aha ngaha, kariya musore si. Oya, ntugire ikibazo iyo umuntu agiye gushaka. Nyine wenye waba yabyumvise, wari kubyumva, abwirwa benshi akumva bene. Hari aho muziranyira? Ntabwo tuziranye, usibye ko nigeze kuza hano, najyaga nza hano nje kureba umukobwa tugahamagara. Ese uyu musore nyamara wasanga mfite n'abakobwa benshi, akaba yiteguye kubona umukobwa kandi mfitemo abakobwa bagera ku munani rwose. Ahubwo wabuze izina ry'umukobwa wakunze cyangwa? Hari wa mukobwa utari cyo umwe mwiza cyane kuruta bose. Ah, Recyo. Rasheli sha. Rero mfite umukobwa bita Recyo se? Ni Rasheli wanjye. Cyo pe. Ni Rasheli. Hmm? Cyangwa se Rasheli. Ayaya. Umwe mwiza uzi, mwiza uruta abandi pe. Mumbwirire Kabatesi aze hano. Okay, mureke. Wasanga ari we, ugasanga yaramwise ako kazina. Reka ducunguze uburyo umwete. État civil amaze kumpamagara. Ambwiye ko amaze gusezeranya babiri, kandi natwe turi mu bari buze gukurikiraho. Urumva batangiye gusezeranya. Okay. Urumva rero. Nyabuneka mubwiraze, mubwiraze. Batebuke. Niba kuko amasaha yadusize nyine birumvikana, gusa ko uriya mukobwa nubwo mugiye gusezerana, ewana uzamurinde urutoto. Uzamuhata amata, anywesha amatama yombi. Aramujyanye pe. Ya. Siko baberanye ra. Azabyara umuti. Yicaye hano ushaka. Hano. Harimo umukobwa yaratamiye ntabwo abashamani ngiye baranshaka yigeze agira irungu ryinshi cyane twamubonye iruhande urabona ko ashitse rwose arashitse uru rugo rurahiye umukobwa wasabye ni ubu cyangwa uyu nguyu uyu niwe rumuri nahisemo ruzajya rumurikira ngiye kumbera nka ba bandi ngo si mwiza ntarabona ahandi umenye ko umukobwa ari uwanjye ni uwacu umwana natangiye kumurera kuva ababyeyi babo bakora impanuka nahise ntangira kumurera ubu rero arabwujuje ntacyo atwaye arashitse ndizera ko umukobwa murambitse mu biganza byawe wizere neza ko ni mu maboko mazima umusaza ubyizeye neza ko ari mu maboko mazima umukobwa wawe umukobwa w'umuryango wanyu ari mu maboko mazima umusore wanjye ni indakemwa mu mico n'imyifatire ni umusore ukunda umurimo ni umukozi kuri uyibona angana n'ibigango afata imfizi akayijisha neza neza rero no mu kandi kazi kose rwose ntabwo umukobwa wawe azagira ipfa sema uzasanga musaza we ariko musaza we uramuzi musaza w'umukobwa nta kuntu yaba atamuzi haregura urugo yarugenzemo Samu niwe waragenzuye neza uriya musore ndabizi neza ko yasuye runo rugo kenshi nturaherekeza mushiki wawe se ku murenge ukareba ukuntu bimeze oya buriya ndajyayo abasaza b'abakobwa kubatanga birabagora ariko rero Samu urabona byamugoye Samu wumve ko mushiki wawe umushyize ahantu hazima uzajya utembera umusange urare baguha amata bakwakiriza icyo ushaka sibyo umusore wacu rwose uko umubona ibintu nkunda arabizi mbase yego ye hanyuma nyuma yo gutera inda isusa mukuza hano mu murenge uvuze uyu nguyu ndavuga uyu ushaka gukora ibyo hanyuma yo kuntera se ari kurongo umukobwa wanyu nta kibazo afite sinabibabwiye inda y'imfutsi naze ntabwo uyu murenge wawe ntabwo ukaze tugenda umva nava mu nzira we ntucyushe ubwonko ntucyushe ubwonko we urugo uza gutwara twamutwara n'ibaruwa namutwara ageze hano oya umva mvikana ndashaka ibintu hagati yanyu n'ibiki bihari umva dadi bayikoze mubwire njyewe n'umugabo dukundana imyaka 10 yose ambwira ko tuzabana turyamana buri munsi antera inda urumva iyi nda ubona urabona ni imvutsi none agiye gushakana n'umukobwa wanyu ntabwo ubukwe bwawe ntabwo butaye nabivuze mwe muretse gatoya akabi gasekwa nk'akeza koko mbere y'uko mugenda nabanza murebe ikoti ryonyine kuramo ikoti ry'abandi ariko kuramo ntabwo ari irye ntabwo ari irye hano dutahe kuramo ikoti ry'abandi niba atari n'iryo naryo ritahe haguruka ubu uyu niwe mwazanye ngo ni umugabo ugiye guhereza umukobwa wanjye uriho gukora amahongo n'ubundi wo gukora ikintu ubundi igihe ubona igihe umaze nta kintu wakora umusore natangiye mbibabwira uyu ni umugabo mva muhumure ubukwe n'ubundi nta kibuze kuba ako sisita njye narabikubwiye n'ubundi nta kintu kizima wakora agahenda ntikica akagira mubi kandi uburyo wabeshyaga ngo uramuzi ngo ni umusore wanjye ndafite ntabwo ari ukubeshya iyo abasore n'inkumi birashoboka umusore wa mbere agukatiye uwa kabiri agukatiye uwa gatatu ko mume ijambo mva mushiki wawe wagira ngo waravuye ijambo ni iryawe mushiki wawe ibyo ngibyo kuvuga ngo agahinda ubu ngubu tugeze mu mwanya w'ibyishimo gusa ibyishimo gusa umusore waruje kukuramba wari ukujyanye mu murenge azanye umugore utwite ungana inda yigeze ubwo ibyishimo bigeze mu tutegereze ibyishimo twese twagira dute ariko Ariko siko iyo satani yakwitumye ntakwitumaho koko ngaho nahagaze Urari mugabiye. Urari mugabiye se. Rimwe gabire kado ntabwo. Ubona afite bakwe kujya. Akwigabire reka mvare nyine. Uzajya kureka amazi waryambaye. Umwana ati cyangwa bijyana. Mukaritasi n'ubundi agakote kari keza nazajya nkakorana amasuku meze neza. Ubu ngubu ikintu kigezeho. Ubu aka kanya tugiye gusezerana ku murenge. Ntakundi nyine turazimada none ngaho kera ntabwo mbyumva wowe ugomba kubyumva none twagiye tugende Samu nakundi mwana wese mushiki wawe kababajwe cyane nakoze badukoranye inshuro nyinshi nyine yarambonye aranyikunda none se aya maze iminsi mfite n'icyo sinzi impamvu mutazinywa ihangane tumugeze n'isi bizagume azahere kwisiga mwana wanjye hangane tumugeze ku murenge turebe aho bibera n'ibyo yica nikize pe n'agahinda kanyane kica akagira mu.